mu buzima hari igihe umuntu ayivuga ati uyu munsi narishimye nibi ibintu nka bibiri mu buzima bwawe byagushimishije udashobora kwibagirwa mu buzima nukongera kwitwa umubyeyi nari ingumba y'imyaka 22 yego yes reka nongere mbasuhuze mbahikaze mwese abadukurikiye muri hirya no hino ku isi mbasuhuze mbahikaze nitwa Nibishaka Jean Baptiste mushobora kudukurikira kuri makuru yo muri karitsiye cyangwa se kuri channel yacu ku izina ryanjye nitwa Nibishaka Jean Baptiste ushobora kandi no kudukurikira kuri wa@africanapost.com turi kumwe uyu munsi tugiye kuganira njyangera hirya no hino haganira n'abantu kenshi nganira n'abaturage benshi mu buzima butandukanye barimo ariko nganira rimwe na rimwe n'umuntu umwe ku giti cye tukaganira akaduha ubuhamya akagira byinshi tuganira ku buzima bwe tukareba impinduka aho umuntu ava n'ahajya akiteza imbere tugiye kuganira n'umudamu yitwa Kabiruka Florence ubwo ni ukuvuga ngo turi mu ntara y'Uburengerazuba turi ku Gisenyi turi mu mujyi wa Rubavu turi ku kiyaga cya Kivu niho tugiye kuganirira mutega amatwi urebe ukuntu ubuzima butangira bw'umuntu urebe ukuntu buhinduka abigizemo uruhare hanyuma bikaza kurangira uwiteka nyagasani amufashije akicara yishimye akanashima Imana nawe niba ufite ubuhamya nk'ubu ngubu cyangwa n'ikiganiro telefone yacu ushobora kuba watwandikira kuri WhatsApp ni 0 7 8 39 5 yitwa Fifi arazwi mu mujyi wa Rubavu nta muntu utamuzi ku Gisenyi ariko amakuru tugiye kuganira ushobora kuba utaruyazi tubane nawe rero mu kiganiro cyacu Fifi tuguhaye ikaza mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi twishimiye ko uduhaye umwanya wawe ngo tuganire murakoze cyane murakoze kunyakira yego hanyuma kuba mama badukurikiye bari hirya no hino bazakunda kandi bakanashima n'ikiganiro tugiye kugirana bikanafungurira n'abandi gufata umwanya bakabohoka bakavuga ku buzima buri y'umuna avuze arabohoka n'umunezero n'umutima w'ugatuza reka tuganire Fifi tugiye kuganira umuntu ashatse kumuvuga mu nshamake twavuga ko twibwire muri make nitwa Kabiruka Florence ariko hano mu mujyi wa Gisenyi bitewe n'umurimo nkora bamenyera akazi na kafishi reka duhere ku murimo kwanza kubazi umujyi wa Rubavu Fifi aboneka hehe akora iki nabyo tubirakenewe Fifi n'umumama ukora ibintu byo kwambika abageni n'ibintu by'amadecoration tukaba dukorera hariya mu mujyi wa Gisenyi ku musigiti haruguru y'umusigiti gatoya ahantu hari arete y'amabisi niho dukorera dukora n'ibintu by'indabo ibyo byose by'imitako turabikora niko kazi dukora reka duhite tuganira neza kugira ngo tumenye ubuzima bw'umuntu twari cyo bita biography turebe amabyiruka ya Fifi ubuto bwa Fifi nibwo turi bubashe kumenya neza Fifi inzira y'ubuzima yaciyemo murakoze cyane ubuzima bwanjye rero muri make navuga ngo aho bugeze uyu munsi ndashima Imana ndi umuntu washakishije ubuzima hasi no hejuru ubwo ni nko guhera nka rya Fifi ni guhera muri za 97 ndumva ko ari bwo nari nkimara gushaka iyo umaze gushaka bituma ufunguka mu mutwe ukamenya gushakishiriza urugo turaganira reka rero Fifi abanza twibwira duhere ku buto bwe akiri umukobwa muto yakemenya ubwenge yisanze he tubone tuganire ku buzima rusange murakoze cyane naravutse nsanga mvukiye mu gihugu cya Congo maze kuba inkumi nibwo twaje mu Rwanda tugeze mu Rwanda rero tugeze mu Rwanda nibwo nagiye mu mashuri ndiga ntago yose nashoboye kuyarangiza nahise nshaka hanyuma Fifi reka twihute tuganire twihuta kubera dufite akanya gatoya ugeze mu Rwanda wahise winjira mu buhe buzima wasanze byarakoroheye uvuye muri Congo ese wavuye muri Congo icyo gihe uri kumwe n'umuryango cyangwa se wari inkumi bintu nk'ibyo nari inkumi bana n'umuryango mbana na papa na mama nubwo mama atakiriho ariko nari ndi kumwe n'ababyeyi ugeze mu mujyi wa Gisenyi barakubenguka yego ndashaka wari mwiza cyane rwose hanyuma Fifi ubuzima bukomeza bite rero duhere ku rushako byakomeje gute urushako ntago rwangendekeye neza gusa narumazemo imyaka 24 ariko muri iyo 24 nize ubuzima niga no kumenya urugo Fifi iyo umuntu ahise avuga ngo mu myaka 24 ngo urushako ntago rwagenze neza ntago rwamiriye ni kwa kundi umuntu agera gutya yenda ukabura ahantu heza ho kuba ukabura amafaranga ukabura akazi byagenze bite
ni ukuvuga ngo nkimara gushaka nize gushaka amafaranga ndacuruza njya mu bucuruzi ndacuruza curuza restora curuza ikintu bitubushera ari restora iciriritse ikigage yego ndacuruza ndacuruza ariko urumva kwa rugupfundikanya urumva icyo gihe yazari za restora ziciriritse ndakora ndacuruza ndacuruza bigeza aho ndahomba ndicara ariko imana iza kungirira neza mbona akazi ku karere yari kiri ntara karere ka Rubavu hakira amakomine yego yego yari ama prefecture yego hakiri ntara ya Gisenyi ubwo wakoraga ikimuka nari umuplanto ushobora kuba waratwaraga n'amadosiye neza yego nari umuplanto wa karere nkakorera imyaka itandatu ariko ubwo muri ubwo buzima umuna iyo umo ufite umurimo ukora hari igihe ugenda wiyungura wiyungura n'Imana ikabigufashamo uwo murimo w'ubuplanto nagiye nkora na wigiyeho n'ibintu bya decoration ndetse njya no kuyispecializa i Kigali hari abantu barafite ishuri ryigisha ibintu bya decoration byo gutaka hariya muri UTC ubwo ndagenda ndabikunda buryo ukunda ikintu kirakorohera niyo ugikora uhita ugifata mu mutwe byihuse ubwo ndakora ndakora bigeza aho ntangira kwikorera maze gusobanuka muri uwo murimo ndavuga reka njye kwikorera nanjye ngerageza amahirwe yo kwikorera ntakoreye leta kuko bituma n'ubundi ufunguka mu mutwe kurushaho ubwo uri hano mu mujyi wa Gisenyi hano mu mujyi wa Gisenyi yego ariko n'ubundi navuye mu karere mbakorera amadekorasiyo kuko bazaga kubikora kuri sale aho nakoreraga dore ko karere kagira za evenement nyinshi bazabaye n'ibirori amanama ibirori nka bidekora baza gufata sale ya karere bakama nibiraka nkakora ubwo muri ubwo buzima bwari bumeze gutyo ndashima Imana ko hari intambwe yanteje ntangiye kwikorera nafunguye iduka ndatangira nkajya njya kurangura i Kigali imikenyero amakoti y'abagabo amakanzu y'abageni Uwiteka agenda agera icyo yongeramo kugeza ubu ngubu ndashima Imana ko muri bibiri ubwo nakoraga karere muri za 97 icyo gihe wahembwaga nkangahe dukurikije amafaranga y'icyo gihe nahembwaga 30 baranzamura bagenda bayongera umushahara uko nagiye mpamara imyaka ariko ntangira natangire kuri 20 ubu ngubu bwiye umuntu ko umuntu yahembwaga umushahara w'ibihumbi 20 muri iyo myaka aravutse 20 ko nyanywera fanta gashira ntiyibaza ukuntu abantu bari babayeho reka twikomereze hanyuma mu buzima bw'urugo yari bimeze bite hagati mu rugo kwa kunde nyina umugabo umugore no kuvuga ngo ubuzima bw'urugo habamo ishuri rirerire bishatse kuvuga iki no kuvuga ngo ubuzima bw'abantu babiri mu rugo habamo kuzamuka no kumanuka ntago ibintu byose abari byiza ntago babiri ku murongo ubwo no kuvuga ngo yo kwiyanga ubuzima bw'urugo ni ishuri buri kunyuramo ari ukundi iryo shuri ugeraho kumva urarinaniwe ugahitamo kurambika afifi mu gikari hari amakuru nabanje kukubaza tutarinjira mu kiganiro ajyanye n'uburyo abantu bahangayika mu gutinda kubona urubyaro twerekeze kuri icyo kiganiro byakugendekeye bite yego mu rugo nabyaye umwana umwe mubyara mu 1996 icyo gihe nari mfite imyaka 19 ndabyara mbyara nk'abandi babyeyi nta kibazo ariko mbanje gutinda byamaze igihe kingana iki nyimara gushaka namaze hafi umwaka n'igice byuzi ibiri nta nagutwita ngo nsame mbyari nta kibazo wahuye nacyo cyo kubaho mu rugo kuko akenshi iyo umugore yatinze ku gutwita usanga amagambo n'impungenge byatangiye kuba ikibazo mu rugo yego amagambo yabaye menshi ariko ntago urumva kuko umwana wa mbere ntago byatinze cyane ahubwo maze kubyara umwana numvaga ko nzahita nkurikiza umwana wa kabiri ariko ndabyara umwana arakura agira imyaka 4 ndakomeza ndategereza ngo nzongera nsame kuko inda yafungutse ariko siko byagenze nagiye kumva numva mbese byari hagaritse nkategereza gusama ndabibura wa mwana nabyaye arakura ageza mu myaka 22 gusama byaranze ubwo se umuntu yabyita kubura urubyaro cyangwa ni impungenge z'ubundi buzima zari zabaye ubushake bw'Imana ubushake bw'Imana uko aritanga tubwire rero fifi urugendo rwawe muri iyo myaka 20 ukabona wongeye gutwita ababyeyi batwumva barahita bumva ibyari byo buriya no munda bahita bumva igishika wabyakiriye gute nyuma y'imyaka 20 wongeye gusama
nyine nagiye kwa muganga bavuga ko nasamye ndavuga nti mwarebye nabi byashoboka ko ari ibibyimba kuko umuntu maze imyaka 22 atabyara ntago byaribyo byose ntwite kuko byaranze narivuje biranga ubwo muganga ndabimusobanurira aravuga ati oya byashoboka ko reka tugukorere igipimo turebe kutwite ndanga bigeze aho nkomeza kujya mererwa nabi munda nagenda njya kwa muganga njya guca muri ecography barambwira atahubwira twite ntago bishoboka ngo twite abana babiri b'impanga niwe yani murebe neza buri ni ibibyimba birimo ntugurumva indi maze imyaka 22 itaryama mu mwana ndumva bishobora ko ari ibibyimba murebe neza ubwo nange nkumva ko bidashoboka ariko ku mana nta kidashoboka ndavuga nireka naye nigereze ndebe koko ko ari ugutwita bibaho igeze mu mezi 4-5 itangira gucura nkajya njya kwa muganga bati rwose abana barimo barahumeka neza nshima Imana kuko urumva ni igitangaza gutwita utarigeze narivuje ndushye ndabyihorera Imana yonyine niyo navuga ngo iyi niyo yazibuye inda ndatwita nuko Imana icyubahira byari umuntu abana umuhungu n'umukobwa cyane abakobwa bombi cyane nabyo umuhungu n'umukobwa wow aha turaza no kubareba mu kiganiro cyacu mu kadere turimo turanababona hanyuma Fifi muri ubwo buzima bw'imyaka 20 udatwita utanasama kandi warabyaye umwana hari igihe usanga urugo hari ibyangiritse mu mibanire byarakomeje umugabo arabyihanganira murakomeza murabana cyangwa haraho byaje guhinduka umugabo twarabanaga ariko kubera burya abantu ntago ari beza harabamubwira ati umugore yafunze yanze ko mubyarana abandi bati yagiye muri ona po kubushake umugabo bigeze ariko kora ko yarazi ukuri urabona iyo ubana n'umuntu ugira uburwayi bwo munda ababibona bavuze amagambo menshi abo hanze bavuga byinshi utanamenya bimwe na bimwe no kuri Maria na Yosefu barabivuze babwira Yosefu bati Yosefu umukobwa warusabye aratwite kandi mutarabonanye Marayika nawe wahagobotse ati Yosefu humura twikomereza ikiganiro cyacu hanyuma ubwo buzima burakomeza Fifi utangira ukora mu rumu planto mu cyari ngira ngo ni akarere karubavu ubu ngubu icyo gihe hari intara uza kuhava uravuga uti abantu bahibiraka leta bakaza bakadekora inama zikaba nanjye nayibonye reka mve mu kazi narangire mbyikorere uva igisenyu gikigali utereka njye kwihugura n'uburyo badekora nibyo bakoresha bari kudekora urabirangije ugarutse ku musigiti wa Rubavu ahateganye n'umusigiti wishingira iduka ubuzima burakomeza uratuza abantu barakuzi kuri za anniversaire no kuri za Saint Valentin uburyo waba uba watatse umujyi wa wujuje reka dukomereza aho ngaho hanyuma Fifi iyo umuntu aganira nawe mu kiganiro akenshi ugarukamo ngo Imana yakoze ibitangaza ngo niyo gushimirwa ngo ni yakoze bikomeye ngo ni nyiri ubuntu umuntu akumvamo ibintu bijyanye n'ubukristo cyane reka twinjira ku nzira yawe y'ubukristo winjiye mu bukristo gute kwakira agakiza ni ukuvuga ngo agakiza hari ukuntu uba mu nzu y'Imana ariko udakijijwe hari n'igihe ugira urugo rukakubera igihanda ku buryo kuvuga ngo urakizwa bidashoboka ukaba mu kigeragezo kikagukura ukumva ko n'Imana itabaho byagenze bite se Fifi n'urugendo rurerure rutubwire nzabibabwira ikindi gihe urakoze cyane hanyuma kugeza uyu munsi uri umwe mu bagore bashima Imana bicara bakavuga bati jyewe iyo umuntu agore ngo Fifi ngo byawe bite urava ngo ndashima Imana kubera iki n'ukuri ndashima Imana birambuye ubwo mba numva ntashimye nkuko bikwiriye kuko iyo ndebye aho yankuye ikankura ku bushera ikankura ku biryo by'ijana nacuruzaga muri restaurant iciriritse uyu munsi wa nonaha nkaba mfite iduka nkaba nambika abageni nkaba nakwambika n'amakwa abiri ibyaturutse ku mugisha w'Uwiteka numva binteye gushima Imana Fifi reka tubanze tunamamaze muri iki kiganiro umuntu uri muri Kigali afite ubukwe ashaka kuza gukorera i Rubavu cyangwa se ari mu mujyi wa Gisenyi ashaka gukora ubukwe Fifi mwamubonye reka Fifi abanze atange nimero ye kugira ngo umuntu ushaka kwambara neza mu bukwe cyangwa ufite seremoni yariyo yose ari indabo abashaka gutera ivi n'ibindi babanze bashaka Fifi abafashe kuko muramubona ni umusirimu rwose ku mubiri haba ku tuntu twose Fifi nimero yawe ya telefone tubone dukomeze murakoze nimero yanjye ni 0788 21 51
09. Iyi nimero ishobora gufasha n'abantu bari mu bihugu bitandukanye hirya no ku migabane y'isi baza gukorera ubukwe hano i Kigali, baza gukorera ubukwe hano ku Kivu ku Gisenyi kugira ngo be kwirwa banigana n'amakoti n'imyenda kuko byose Fifi ni umusirimu uko mubibona tuzamusura n'iduka rye tubereke uburyo bayateguye arategura n'umwe n'igitenge yambaye byonyine n'abagore murimo murakibona ntabwo Fifi ajya yihangika Fifi utuntu twe ingofero mwambaye murabona ni za zindi zo muri tubonana abapilote b'indege babandi bo muri nakurekane kuhavuga ntaba mpama ariko Fifi ni umusirimu nkuko mubibona hanyuma Fifi uyu munsi turimo tuganira hari abagore benshi usanga barabaswe no kumva ko batahindura ubuzima ngo bikorere Fifi tumuza acuruza ubushera ariko akantu tutari twakamubaza mbere kudusubiza icyo kibazo Fifi yagiye mu Bushinwa urugendo rwo kuba watekereza kujya mu Bushinwa rwagenze rute umuntu wacuruza ubushera yajya kurangura mu Bushinwa gute Nukuri ni inzira z'Imana n'umugambi w'Imana. Imana yanshiriye inzira nange njya mu Bushinwa. Ariko byari bikomeye. Nagiye gusenga Imana irambwira ngo ugenda witegurura njya mu Bushinwa. Ndavuga oya nta mafaranga mfite. Ariko Imana ni inyempuhwe. Iyo yavuze ibintu byose biroroha. Nukuri nasenze Imana ndavuga ni Imana. Niba ari ubushake bwawe, niba ari wowe uvuze. Ndatekereza kuza kisinzira nkagenda iguhindurira amateka yego ndagenda njya mu Bushinwa Imana inkorera imirimo n'ibitangaza rwose najyanye amafaranga atari make urumva nago haguruka ngo ujye mu ndege ujye kurangura ujyane make ayo najyanye na ha Imana icyubahiro uje uracuruza urunguka ndaza ndacuruza ndunguka ubu ngubu bimeze neza ubu bimeze neza aha reka duhita dusubiza cya kibazo rero ari abagore benshi uyu munsi usanga barihebye bumva ko ubuzima butahinduka ku mpande ebyiri kubijyanye n'urugo ku buzima butahinduka kubijyanye n'urubyaro ko yenda uwiteka atabaha igisubizo no kubijyanye na business ko atacuruza nawe akabasha kugera ku rwego rwiza ni ukuvuga ngo hari ukuntu abagore twitinya tukumva ko tuzajya tugaburirwa n'abagabo ntago urugo ari urwo umuntu umwe urugo ni ukuvuga ngo niba ndi umufasha wa mutware ni ukuvuga ngo aranyuraha nanjye nyuraha duhurize hamwe tukagabanya ubute bitari n'ibyo ngibyo icyo navuga ni uko isaha n'umunota iyo uri umugore w'umunyabute utazi guhaguruka ngo ushakishe nibwo ujya kumva niba utandukanye n'umutware utangiye kwiyandarika utangiye kujya mu buraya kugira ngo utunge rwa rugo n'ababana wasigaranye cyangwa niba n'umutware kuwe mu mubiri ugatangira kwifata uko bidakwiriye ariko iyo uzi kwikorera ntacyuba icyo gihe umenya gushakisha ugakomera ukaba umugabo ukavuga uti uru rugo rundi ku mutwe hamwe no gusenga Imana igifasha umuntu kandi ikamuteza imbere bivuze ngo waje Fifi uranganirije numva kuba dukurikiye wumva ko hari igihe byageze usigara mu rugo uri wenyine usigara mu rugo wenyine byagenze bite ni ukuvuga ngo byageze igihe dutandukana n'umutware hari byinshi tutumvikanyeho yego bitari ngombwa ko mvugira hano uya ni byiza nubundi uyu n'uyu munsi na leta ndetse na buri munagira undi namate aho kugira ngo mubane mufite ibyo mutumvikanaho havemo no kuba abantu bana kwicana cyangwa se no kwiyandagaza aha uko mwahuye mwakonyera mugahora mukavuga uti muvandimwe ntabwo ubuzima burangirira hangaha washakishiriza aha nanjye ngashakishiriza aha ubuzima bugakomeza nuko byaje kugenda yego ariko Fifi iyo umuntu akurebye muri iyi minsi abona umutima wawe utuje nk'umuntu uri mu rukundo bimeze bite Aya makuru nzayaguhereza mu cyumweru kiri imbere Urakoze cyane Fifi hanyuma reka rero tumere nk'aberekeza ku musozo Fifi mu buzima hari igihe umuntu ayivuga ati uyu munsi narishimye nibi ibintu nka bibiri mu buzima bwawe byagushimishije udashobora kwibagirwa mu buzima Hego murakoze ibintu bibiri byanshimishije mu buzima numva ntazibagirwa nukongera kwitwa umubyeyi nari ingumba y'imyaka 22 yego ikindi kintu cyandi cyanshimishije nkasanga kinyuranye n'ibindi byose nuko uwiteka yampaye agakiza iyo ufite agakiza uri umumama wibana iyo ukijijwe icyubahiro nta muntu ugusuzugura iyo uri mu mana buri wese aranagutinya iyo uri mu gakiza ni icyubahiro Imana ikwambika icyubahiro kuko baba babona ko utakigendera mu nzira za babandi iyo uri mu gakiza uragenda ukumva uri fiere kumva ko ugaragiwe ubwo rero muri ubwo buryo ndashima Imana Fifi uri uburiya isura y'umuntu nuko ateye bishobora kumubera ikigeragezo
Hano hari indege ihagurutse ku kibuga cy'indege inyuma ya Kigoma ariko turakomeza nimwumva urusaku turakomeza tuganire ku kibazo cyanjye nari ndimo mbaza Fifi ni ikibazo gikomeye cyane aho navugaga nti ikimero ndetse isura y'umuntu ishobora kuma yatuma agira igikundiro ku bantu kuba uri umugore rero udafite urugo ukabutuye mu mujyi nk'uyu nguyu ugendwa n'abantu benshi abantu bakaba bakubaha biturutse ko ukijijwe ufite agakiza buri wese ntabashe kukunyuza mu nzira yakwibonera binyuze ku butunzi cyangwa se n'ikindi kintu byo nicyo bishimaho Imana icyo mbishimaho Imana nuko nagize amahoro yo mu mutima icyo nshimaho Imana nuko buri wese anyubaha nuko niyo njangira n'icyumba cy'amasengesho mu rugo yego dusenga kabiri mu kwezi nabandi ba mama icyo ni igicaniro yego yego ngira igicaniro mu rugo dusenga kabiri mu kwezi bivuga ngo kwegera Imana byukuri utayivangiye ni cyubahiro nikeza no kubabona muri tsinda rya ba mama bagiye ikigari gusenga mujya mujyayo tujya tujyayo tukajya mu bitare bya mashyiga tukagicyangugu mu mazi ubumvuye Uganda kuri Prayer Mountain uburi mu usengera muri hetorero Fifi sengera muri Zion Temple urakoze cyane reka twikomereze kuri iyi ngingo yo gusenga uburyo umugore abarinzwe akenshi usanga abagabo hano hanze uburanga babwifashisha mu gukurura abagore no kuba babayobya ariko uburyo koko abagore hano hanze bari mu itorero barinzwe iki kintu uragira ngo kituganirizeho izi mbaraga mu bamwumva mufite zituma ntawe banyuza mijisho ngabayobora uko ashaka ego murakoze icyo nabasha kuvuga kuri icyo ngicyo cyo kuba mu itorero ukumva hari ubundi burinzi bukuriho nuko ubugenda neza ukiranuka imbere y'Imana yego uri kwisi nta uri kwisi nta wera ari kwisi ariko nabura ukagira gute ukagerageza ubwo kuba mu Mana hari ukuntu ubufite umuntu kugenga iyo ufite umuntu umuyobozi wawe uribombareka kugira ngo utitandukanya nawe cyangwa akagucyaha bivuga ngo guhora imbere y'Imana ni icyubahiro nabonye gikirenze ibindi byubahiro bibaho kuko ikisi kirashira ariko umuntu usenga Imana arakomeye mu buryo abatari mu Mana batajya basobanukirwa ni ukuri njya nshima Imana kuko ari ubuzima busanzwe bundi nabubayemo ari ubuzima bwa Gikristo bumpagazemo uyu munsi ndashima Imana kuko nitandukanyirizo rinini yugendana n'Imana ibyawe byose byivangamo kandi kakugirira neza nibihe bihe byiza bikunezeza ukumva urimo urasenga isengesho ryawe rigatambuka amasengesho nsenga saa 9 anezeza kurusha nayo ku cyumweru bura saa 9 iyo ndimo nsenga nuko numva numva ko ndi kumwe n'Imana neza ibintu byose bicecetse nezererwa isaha ya saa 9 cyane niyo ndi guha umuntu ubuhamya namwe ni saa 9 ujye uyubaha kuko irasaha ni isaha imbabazi z'Imana ubusabana n'Imana kuruta kuburi mu rusaku kuburi mu rusengero kuburi isaha saa 9 ituma sabana n'Imana cyane hanyuma se Fifi ko utuye muri uyu mugi wa Gisenyi ni umugi wa ambiance iyo wumva ya miziki kubita ku wa gatanu abanyakigali bose baje abakongomani bambutse uba wumva bimeze bite nawe wibereye ku gicaniro cy'amasengesho wawe mu rugo gucyage iyo ndimo nsenga ndavuga ni nababa nabuzabakuraho bari abari mu bidatunganye abari mu byiraha rya kanya gato uzabakure kuko nange mfite aho wankuye kubw'ibyo rero iyo turimo dusenga tugomba guheka nabandi tukibuka aho twavuye kugira ngo Imana nayo izabakure hahandi bari ubwo bya ambiance byo iyo watangiye inzira y'Imana ni ukuvuga ngo hari byo wigomwa hari byo bigoma bya ibyari inyungu y'umuntu bigahinduka igihombo bwo gukurikira Kristo wari Paulo yego hanyuma Fifi tubwire rero kugira ngo utekereze abandi bafata iwabo bagashyiraho za boutique bagashyiraho utundi tuntu tw'ubucuruzi ibyumba byabo bakaba babishyiramo wowe ushyiramo igicaniro kugira ngo uje uvuge uti nabandi ba mama bashaka kugira ngo twiherere dusenge Imana twicare dusenge dutuje turi iwacu byaje bite ni ukuvuga ngo byanjemo ariko nabwo sinavuga ngo ni njyewe ibintu byose ni ubushake bw'Imana narabigerageje mbigerageza nkajya tubikora rimwe mu kwezi ahubwo ndasuza abakozi b'Imana b'i Kigali abo Musanze bose tuziranye abicyangugu dukorana umurimo nyine abayumbe b'icyangugu banjye abo wibuka hariyo bafiye hariyo baveda bariyo benshi cyane hariyo na ba Mariko yego
abo bose dusengana mu mashyuza barazina tukagenda mu misozi abo bose ndabasuje saba umugisha yego ubwo ni ukuvuga ngo rero ni imana navuga yabimbwe ko natangiye kubikora mbikora ngira ngo ndebe ngerageze ndebe ko abantu bazakunda imana kuko abenshi bakunda kabari benshi bakunda boate abandi bakunda iki ndavuga nangereka ngira umurimo nange nzagira umunyago ngeze imbere y'imana ndabigerageza ndatumira iyo natumye rwose ngeza nko mu bantu aba mama nka 50 mbafitemo n'abapapa mbona umurimo uragutse mbona rwose baraje kandi bakabinezererwa bakanansabira umugisha bakambwiye ati iyo twaje hano iwawe turaharuhukira rwose ndafata ibiye ndakomeza nkasengera umurimo Imana irambwiye ati rero ujye ubikora kabiri mu kwezi ndashima Imana rero ko rwose gahunda y'umurimo w'Imana ikomeje kumfashamo hanyuma Fifi urumwe mu bagore batinyuka bakajya imbere ya bakaganira n'umunyamakuru ndanagushimira ko yemeye kuganira na Yohana umubatiza atubwira inzozi zawe ko zibaziteye nk'umugore w'umukristo kandi umugore uri muri business umugore utuje wahuye n'ibibazo ariko uyu munsi ntago twavuga ngo ni ibisubizo biri ku isi burya nta bisubizo ijana ku ijana biba bihari ariko iyo wemera ukanakira umugisha wa nyagasani burya ubutuje kwemera kuganira n'umunyamakuru kajya kuri kamera byo ntibijya biza no mu nzozi zawe n'ibindi oya ntago aho masobanukiwe neza ndavuga kuba wemeye kuba utinyuka abenshi batinya kuganira n'abanyamakuru akaba afite ibyiza nubwo buhamya bufasha abandi ariko ntabe yakwemera kuganira n'umunyamakuru we kuba utinyuka kuganira n'umunyamakuru ibi ngibi izi mbaraga zo kuba n'abantu bavuga bati banyigireho ubikesha iki navuga ngo na mbikesha Imana kuko ubwa mbere njyaho nagiye kuyoboka Imana numvaga naratanze umuhigo mvuga ko nimbyara izo mpanga nkazibyara amahoro nkakikira nk'abandi babyeyi nzashima ubwo nicyo cyagiye cyane uwo muhigo uko nahize ko nzashima niwo wanteye kujya gutangaza amakuru urahambuka mu bwonko uravuga tereka mvuga yego nagiye kurihimbaza kuri Imbaz TV nagiye kuri Rose TV ubwo hose nagiye mvuga ibitangaza by'Imana kuko no muri iyo minsi hari umubyeyi twafatanyije gusenga wirwamagana witwa Grace ndashima Imana ko nawe uramusuhuje yego ndamusuhuje Grace twasenganye amasengesho ya 9 niyo mpamvu nyubaha ubu Imana amukoreye ibitangaza aratwite ubafite inda amezi 5 we yaramaze igihe kingana cyatarabona yaramaze imyaka 10 n'umugabo amaze kumwirukana ariko Fifi twe kujya kure abagore badukurikiye iki kiganiro ndabize kavuga ati ariko reka nzanahamagare na Fifi mubaze ukuntu umuntu abaho aba mu rugo akamara imyaka 5 ikikubite kabitandatu ikagera mu 8 ikabicumi akubita isengesha gapfuka akakomeza akagira icyizere imyaka 15 akabona agiye kugisara byaye gira icyo umbwirira aba bagore bari mu ngo noneho n'abagabo babyumvireho batoteza abagore kuba nta rubyaro bafite kuko icyo nabivugaho ni ukuri aba mama batinze gusama icyo nabasaba ni uguturiza imbere y'Imana no guturiza imbere y'Imana ugasenga Imana Imana nitanga ntago docteur atanga hatanga Imana kuko hari ubuhamya bwa benshi nzi hari nabagiye kwiteza intanga hari nabagiye mu bapfumu hari nabagiye mu bapfumu ku nkanje ninda nange bagiye bandangirayo ndababwiye ni oya ntago nzajyayo iyampaye wa mwana umwe ifite ukwizabigenze kandi nishima ko abikinege nzagumanu aba mama rero rwose mwihangane mwegera Imana mwinginga Imana mureke kwimikamo umubabaro muri mwebwe kuko gutanga n'ukwite bareke no gushakira kuri bagenzi babashinja amarozi no kubazirika n'ibindi begera Imana niyo bakuroza Imana irakubohora Imana nitanga urubyaro kuko ndibuka nyitwita ngiye arabagiye bansanga imuhira bakamwe ati tubabarire utubwise ukuraho wagiye rwose turaguha amafaranga niba waragiye no mu binyarwanda ukaba uri kubihisha nabura natwe turaguha igihembo ariko tujyana aho wagiye ngo bavuga ko wayenda waba wagiye kuraguza yego ngo kuko nago amara imyaka 22 ngo uvuge ngo wabyaye utarivuje ndahamiriza imbere y'Imana ko ntigeze nivuze nivuje umwana afite imyaka 4 biranga ndavuga ni ngiye gutuza ntegereza Imana Uwiteka arabikora nukuri Imana yabikoze intunguye ndayishima n'uyu munota Fifi ijambo ryo muri Bibiliya yari guha ihumure nirihe ijambo ryo muri Bibiliya riguha ihumure ndi muri Yesaya
14 umurongo wa 24. Iryo jambo riramfasha. Urakoze cyane Fifi. Hanyuma reka dusoze iyo witemberera n'abandi ba mama hano mu mugi wa Rubavu twakubonye iyo utembera barahagarara kandi dore Fifi aratambutse wakigera kuri business abantu bakahaca bataje no kugura baje kugusuhuza iyo munyinjye mu iduke wosanga ba mama bahari bicaye ahanga muri mu mwiganira mwirira n'imbuto. Nabize nabibonye. Uba wumva umeze uti ubona abantu bagushagara buri wese ashaka kugira ngo akuganirize buri wese yumva atakuvira ruhande. Uba wumva bimeze bite muri uyu mugi? Mba numva ari icyubahiro cy'Imana yampaye. Ntabwo ari buri wese ugira impano yo gukundwa, ntabwo ari buri wese ugira impano yo kubana n'abantu amahoro. Numva nacyo ari ikintu Imana yampaye mu mpano yampaye nkayishima. Fifi, urakoze cyane kutuganira, ariko hari ikindi kiganiro tubitse tuzakomerezaho kuri etape yacu izakurikira. Kindi utatubwiye nta kibazo, iryo banga komeza uribika, ariko uzariduhatu amakuru nako turimo turakomeza tugenda tuyacukumbura umunsi ku munsi. Utwemere kugukoraho amakuru dukomeza duperere. Nta kibazo. Uwiteka rero murabona uyu mudamu ko yamusize, yamuhaye gutuza mu mutima we mu bibazo bitandukanye, yamurinze gusakuza mu kigeragezo, imuha gutuza, none rwose arashima Imana. Ntabwo ari ubukire afite ku buryo wavuga utafite ama etage mu mugi wa Gisenyi, nta nubwo ari ukugira ibifaranga byinshi kuri konti, ahubwo aranezerewe mu mutima we nk'uko murimo mumubona. Ari nayo mpamvu tubwira abantu tuti mujye muza tuganire. Aratuje rwose, mushobora no kumwegera mukumva ubwo buhamya. Kunyurwa hari abantu batanyurwa, ubwo rero kunyurwa nibyo Uwiteka yaguhaye n'ubuzima gushyizemo bijye bibafasha. Reka dusoza rero tunarebe na ba bana ba Fifi twari kumwe hano ku kiyaga cya Kivu. Iyo agiye ntibakunda kujya kure, ndabona arimo abarembuza, baze bamusuhuze hanyuma Fifi murebe uburyo umunezero aba yifitiye. Nta kibazo, turasoza turi kumwe n'impanga za Fifi. Uwiteka yamugiriye ubuntu amuha kubyara ku rubyaro nyuma y'imyaka 20, atwita cyangwa se asama umuhungu n'umukobwa. Ngiki cyubahiro cy'Imana, ngibi bitera Fifi umunezero. Afite umwana w'umukobwa mwiza cyane nk'uko murimo mubibona, ndetse n'umwana w'umuhungu rwose. Fifi karame, gira icyo ushima Imana ukurikije aka kanyu. Ndashima Imana rero muri uyu mugoroba wa nonaha. Ngaho pepera bari aba papa. Yego. Ndashima Imana kuko yankoreye ibikomeye. Abana ni umugisha. Ni ukuri bijya bindenga nkabura uko nyishima. Buri uko ngiye gusenga navuga nti warakoze kuko watumye nongera kwitwa umubyeyi. Yego, ryo niryo shimwe ryanjye. Ufite abana beza kweri. Abana mupepere. Pepera mu papa. Umwana umwe yitwa nde Fifi, undi yitwa nde? Uyu niwe gakuru yitwa Ishema Gael. Yego. Uyu niwe gato yitwa Isheja Gaela. Yego. Aha, tunabashimira cyane rero ko Fifi yemeye ko tuganire, ko Fifi turacyafite ikindi kiganiro tuzaganira, ntabwo ari iki gusa. Tumushimiye ko yemeye kuganira natwe aho twari ku kiyaga cya Kivu, turi ku Gisenyi, turi mu karere ka Rubavu. Murayumva amazi ari murimo, mwumva urusaku rw'amazi. Ni amazi twicaye ku Kivu ku nkengero neza neza, turayabereka mu kanya ko twatuyateye umugongo. Tugiye kugarura kamera noneho turebe uko Kivu kimeze kuri uyu mugoroba. Nge nitwa Nibishaka Jean Baptiste, mukunda kwita Yohana Umubatiza, tukaba twaganiraga na Fifi. Hanyuma mushobora no kudukurikira kandi abari muri diaspora. Fifi namubabwiye ko Fifi ni umugore ujya mu Bushinwa akarangura ibintu bijyanye n'ubukwa, amakoti meza, imyenda myiza y'abageni, amakanzu. Hanyuma akaba afite specialite yo gushaka n'indabo zitandukanye zikora mu maseremoni atandukanye. Baba ndi mushaka gutera ivi Fifi, mwavuye mu bitambuce bitandukanye muje ku Gisenyi, we kwiriguza ni impeta n'indabo, hamagara Fifi kuri ya telefone. Fifi dusoza, telefone bagushakiraho. Yego, ni 0788251519. Ngo niyo ari nijoro aritaba, cyane cyane ugiye kumubwira ibijyanye no kuguha serivisi y'abageni n'ubukwe. Yego, murakoze. Reka tumushimire cyane rero Kaberuka Florence, bemeye kuganira natwe, akaba ari umudamu wahangaha muri uyu mugi wa Gisenyi. Akaba rero abakunda kuhatemberera, nimwe kugenda mutahanyuze ngo mubashe kwirebera abageni muri mu mugi wa Gisenyi. Niba ushaka kugira ngo wambare uberwe, uramubona ko ku bijyanye no kuberwa rwose nako kanya
urebereho nawe. Abagore rero mwahangayitse ngo mwabuze urubyaro cyangwa se mwahuye n'ibibazo by'urugo muzamwegere abaganiza abwira ukuntu umuntu agenda kinjira muri Yesu wese akabasha gutunganirwa n'impuhwe z'Imana, akabasha gutunganirwa n'agakiza, akabasha gutuza mu buzima bwa buri munsi, hanyuma ntihagire ubasha kumunyuza mu ijisho. Turamushimiye cyane ko yemeye kuganira natwe. Nanjye ndabashimiye, nshimiye Kanani Emmanuel wadufashe kuri kamera. Nje nitwa Nibishaka Jean Baptiste, mukunda kwita Yohana umubatiza.